General Nevanga amaze iminsi mu gahinda gakomeye kubera ibikorwa bya gisirikare byinshi bihambaye cyane na operasiyo zikomeye zikomeje gukorerwa ku basirikare be bari mu bikorwa byinshi bitandukanye ku butaka bwa demokarasi ya Kongo, ndetse bivugwa neza ko ngo operasiyo zose z'ubwicanyi karundura bukomeje guhitana abantu kuri ubu butaka zigomba kuzashinjwa abasirikare bamaze kujya muri koalisiyo ya FARDC kugeza kuri aka kanya bakaba batumwa mu mirwano iyo ari yo yose kugeza ubu ngo FARDC ubwe idashobora kwikorera. Ngo ariko nanone ngo ibikorwa by'ubugizi bwa nabi basiga bakoze ku butaka bwa Kongo bimaze gufata indi ntera ku rwego rwa nyuma. Ibyo byose turaza kubigarukwaho. Ariko nanone ku rundi ruhande, igisirikare ngo cy'u Burundi cyarahebewe mu buryo bukomeye muri operasiyo karundura yakozwe neza neza ngo n'abasirikare bataramenyekana bagahitana inkozi zibi kugeza uza FDLR ngo zari ziberwa mu bihumbi zitorezaga neza neza mu shamba rya Kibira zigamije kuzahungabanya umutekano ku butaka bw'u Rwanda ndetse na Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Ubundi ngo abasirikare batazwi bakaza bakazimishaho umuriro ivumbi rigatumuka ndetse ngo bagapfa umwe ku wundi nk'ibimonyo, ngo bagakora iperereza ndetse n'ubutasi bw'igisirikare ngo cy'u Burundi ngo ntibugire ngo icyo butangaza na gakenga. Ibi byose ngo byabaye operasiyo ngo zahiriye mu kirere kugeza na naka kanya ntibaramenya ngo niba aba bakozemo akazi ngo ari abanyarwanda cyangwa se ngo M23. Ibi byose ngo biri mu bintu bikomeye cyane ngo Burundi bwahuriye nabyo mu bibazo bitandukanye kandi bikomeye cyane muri intambara ikomeza kumvikana muri burasirazuba bwa Kongo imaze kubazengereza mu buryo bukomeye. Sibyo gusa ariko nanone ku rundi ruhande, ibikorwa bya gisirikare kandi bikomeye birakomeje. M23 operasiyo zayo za gisirikare ngo zo gukomeza gutata no kumenya makuru y'ingenzi ku murwa mukuru wa Kivu y'Amajyaruguru Igoma ngo nta cyabikoma mu nkokora ngo ibyo birazwi nyuma yuko ibikorwa byinshi bya gisirikare ngo by'inkozi z'ibiza FDL ngo ziri guhiga bukware intasi ngo ndetse ngo n'abatanga makuru muri M23 ngo bikabikomeje gufata indi ntera ku rwego rwa nyuma. Byose byamaze kumenyekana neza na makuru y'ingenzi kandi yiruye dukomeje kugarukaho. Ariko nanone ku rundi ruhande, Abarundi bari ku butaka rwa demokarasi ya Kongo ahabera operasiyo zitandukanye z'igisirikare cy'intere za Sarambwe bamaze guhamuka mu buryo bukomeye kubera operasiyo zidasanzwe zongiye kubakorerwaho. M23 Minova yongiye ku kazi ibitero karundura karaha butaka nyuma yuko ngo ibonye neza ko strategic y'ibitero byahariye ngo bishobora kuyifasha neza mu gukora operasiyo zayo za gisirikare nta nkomyi kandi zikomeye cyane. Kagira ibirindiro bikuru irashaka kwirukana abawazanindo ndetse n'abarundi mu buryo buhotiweho. Katuze tuguha amakuru y'ingenzi kandi yoruye bikomeje kwabera. Sibyo gusa ariko none ku rundi ruhande, mu murwa mukuru wa Kivu y'Amajyaruguru Igoma aho benshi bakunze kwita Ville de Morte hakomeje kumvikana ibindi bikorwa by'ubushimusi karundura bukomeje gukorerwa abanyarwanda ngo FDL rizakamejeje mu buryo bukomeye. Undi munyarwanda yongiye gushimutwa azizwe ngo kuba ngo ari intasi kugeza ubu ngo yaturutse ku butaka bw'u Rwanda ngo ikomeje gutatira M23 n'ubugira kabiri ndetse n'insubira cyazo ikomeje kumvikana muri uyu murwa mukuru kugeza ubu amaze guhinduka isibaniro mu buryo bukomeye. Katuze tubabwire ibya makuru akomeje kumvikana kugeza ubateye ubwoba ngo dore ko hari n'abantu bakomeje kwicwa ngo bakajugunywa muri wese mu buryo buhutiweho ngo kandi ngo budasobanutse neza. Ayose na makuru atandukanye yamaze kutugeraho neza turi buze kugarukaho neza gatanu kuri gatanu. Sibyo gusa ariko nanone ku rundi ruhande, gushinga iradiyo ku gisirikare cya M23 aho bitabunagana bifite ishingiro rikomeye cyane ryo gutuma neza neza ngo bagaragaza imigambi n'ubushobozi bafite kugeza kuri aka kanya ubukangurambaga n'ibindi byinshi byongeye gukanga bikomeye ubutegetsi bwa Kinshasa nyuma yuko bwatangiye kumva amakuru noneho abarenze y'ibikorwa bya M23 mu byo bakomeje gukeka by'igihugu kugeza ngo kigenga M23 ikomeje kwagura bya nyabyo bikomeje ngo kugenda bibakantu ku kandi n'umunota ku wundi. Katugusesengurira ibya makuru gatanu kuri gatanu mu nkuru zikomeye twamaze kugutegurira. Sibyo gusa ariko nanone ku rundi ruhande, drone yarasiwe mu kibaya kugeza ubu cya Nyiragongo y'igisirikare cya FARDC ni ya mbere muri za CH6 twababwiza amaze gukandagizwa ku kigo cy'imirwano kugeza ubu ku butaka bwa demokarasi ya Kongo yari iri muri surveillance ikomeye cyane muri bitaro karundura M23 iri kugerageza gupfubya kugeza ubu bya FARDC ngo kugeza ubu bihuri n'abafatanyabikorwa babo barimo SADC igisirikare cy'u Burundi ndetse ngo n'abacancuro baturutse mu gihugu cya Rumania ngo bateganya ngo kuzarimbura Burundi abasirikare ba M23 bakikije umujyi wa Kanyabayonga urimo akagambane gakomeye k'ingabo za MONUSCO zamaze kwinjizamo wazarindo mu buryo bukomeye. M23 ngo ikaba ikomeje kubareba yingwe. Byose bikubiye mu makuru atandukanye ku mutekano politiki na diplomasi tugiye kwibandaho neza gatanu kuri iki kibuga cy'imirwano. Nshuti yacu akadasohoka uherereye hose turongeye turagutumiye nanone kandi ngwino twongere duhurire hano dukomeze turebere hamwe byose bikomeje kuvugwa maze wibuke gukanda subscribe buri kuri YouTube tugukore no kunzugera tujye tubana gatanu kuri gatanu muri izi nkuru zikomeye. Tugwaye ikaze.
usibye kuba M23 kugeza uko cyo cy'imirwano yaramaze kurya karungo mu buryo bukomeye ngo ndetse n'abakomando bayo bakaba biyemeje gukora operasiyo za gisirikare ngo nta nkomye zirimo ngo bibanda ku bice biri strategique kugeza ngo byakomeje no kubatesha umutwe muri izo operasiyo zose za gisirikare ngo zo kwinjira neza mu rwa mukuru wa Kivu y'Amajyaruguru Goma ngo bakirinda ngo naho ibitero bituruka byose ngo by'abasirikare ba FARDC bafatanya n'abarundi ngo yewe ngabarundi bo muri iyi minsi mu mazi minsi mubumva cyane ko bamaze no kwinjizwa ku kigo cy'imirwano ku bwinshi aho deployment za zwe na neva kugeza ubu zimaze kubarirwa mu masirikare ngo barenga 1300 muri iki cyumweru kimwe gusa ngo byibura guhera ku tariki ya 30 z'ukwezi kwa gatanu ku tariki ya gatanu z'ukwezi kwa gatandatu ngo hamaze kugera ngo abasirikare benshi cyane ngo kugeza bamaze kunyegezwa mu bice bitandukanye ngo ariko igitangaje cyane ngo n'uburyo bamaze guturubura ku buryo benshi ngo bamaze gusazwa bikomeye ngo niza mbushi za M23 zaciye ibintu mu rwego rwa nyuma zo gukomeza kubamisha ibisasu by'umusubirizo amakompura ngo y'urudaca ngo agashiduka baguyemo ngo benshi muri bo bagahita bahapfira ko kanya abasigaye ngo bakumirwa mu buryo bukomeye ngo ari nabyo biri gutuma kugeza ngo benshi muri bo bakomeza kurwariha ngo mu buryo budasobanutse neza abandi ngo bagatangira gutura urugamba bagahungira mu mashamba ngo bagahinduranaka n'abaturage basanzwe ngo ibyo kongera gufata imbunda no kwigira abasirikare ngo bakabivamo bagatangira gukora imirimo kugeza ngo itagira iho bahuriza n'igisirikare ngo bitewe n'ubwoba bukomeye bahora batinyamo intare za sarambwe ngo kugeza ubu ngo hari bamwe muri bo bari gusubizwa mu Burundi mu buryo butunga ngoranye cyane ngo bitewe n'ibibazo ngo kugeza ubu ngo bakomeje kubona ku butaka bw'iki gihugu impfu zitandukanye zabo kubatega mbushi ngo byabaviriyemo guturubuka ku buryo benshi ngo muri bo basigaye basubizwa mu Burundi barabaye nk'abasazi ngo bari kwikanga ko ngo ibasasu bibaguyeho ngo muri iyi ntambara ngo yababereye igihono mu buryo bukomeye M23 nta by'imikino ngo birimo yongeye kugaba ibitero simusiga kandi karaha butaka mu gace kugeza ubu ka Minova ivuye Rumbishi ibi bitero karundura karaha butaka bigamije gutuma ngo abasirikare b'u Burundi bari bamaze n'ubundi ngo kuzuzwa muri iki gigo cya gisirikare ngo bavanwamo na nabi cyane ngo bakakwa n'ibikoresho nk'umwe mu mugambi munini cyane M23 ifite ngo kwigarurira aha hantu byanyabyo ngo ikagenzura kuko ngo ari ahantu heza kugeza ubwo kwikontrolera urugamba ngo kandi ngo na FARDC yari ibizi kugeza ubwo yazanye abasirikare babo bahoraga bagaba ibitero bitandukanye cyane kuri wa muhanda sa Kiminova ariko bamaze iminsi baratangiriwe bikomeye n'ibitero ndetse ngo n'abasirikare b'intare za sarambwe baraho bitarumbishi muri bya binombe bya zahabu kugeza ubu bari kugenzura akantu ko kandi n'umunota ku wundi M23 imaze iminsi nanone ngo igura abasirikare mu buryo butumvikana neza ku gisirikare ngo cy'Abarundi ngo kugeza ubu ngo abarenga byibura 200 ngo bakaba bamaze kugurwa bahawe amaka yabo k'amafaranga bakiyemeza kujya ku Rwanda rwa M23 kuko babizi neza ko ngo gupfa ngo nta bintu by'imikino birimo hano n'urugamba kugeza ubu ngo rw'isuku rw'umuriro bya nyabyo ngo ibya propaganda no guhora noneho ngo habeshwa ngo iby'imirwano ngo ihorebera aho hantu ngo ariko ngo noneho ngo itagwamo abantu byo byamaze kuvaho haba ku ruhande rwa M23 naho batangaza neza ko iyo babaciye irihumye ngo rwose babamisha mu rusasi ivumbi rigatumuka ibyo gufana ngo ndetse ngo no gutekereza ko ngo aba bantu batarwana ngo nabyo sibyo kuko imirwano ngo yaha hantu nayo imaze gufata indi ntera ku rwego rwa nyuma ahantu mu gace kitwa Rumbishi ndetse na Minova ni muri Kivu y'Amajyepfo neza intambara ikomereje karundura kandi karaha butaka ikomeje kumvikanisha M23 ndetse n'igisirikare kugeza ubu cya koalisiyo ya FARDC cyose kiri kurwanira muri ibyo bice kugeza ubu kigamije ngo kwirukana M23 muri utwo duce dore ko ngo twamaze guhinduka strategique y'urugamba ngo M23 ngo yagire intego maze ubundi gashobora ibyo bikorwa byo bya gisirikare bikomeje kumvikana muri Kivu y'Amajyaruguru ku butaka bwa Kongo si ibyo gusa ariko nanone ku rundi ruhande igoma muri Ville de Mohote ibintu byongeye guhindura isura mu buryo bukomeye gushimuta abantu kubica mu buryo butunguranye cyane ndetse no kuburirwa irengero byongeye gukaza umurego nyuma y'iminsi yatumvikana ngo bwicanye karaha butaka noneho ngo buri kuri uru rwego ngahubwo hakamaze iminsi yumvikane bijyanye n'ubujura bwakorwaga na Wazalendo ngise nk'iyacurereye ni muri za FDLR kugeza ubu twababwiye zamenwe muri uyu murwa mukuru wa Kivu y'Amajyaruguru zikomeje ngo gukora ibishoboka byose ngo zigahiga abantu bavuga ururimi rw'ikinyarwanda yewe ngo n'abambuka ubu bava mu Rwanda abasubireyo ngo basigare imbarwa dore ko imipaka ngo itafunzwe ngo ariko bari kugenda bashimutwa ruhongohongo dore n'undi muntu wo bita Sifa Kabera yashimuswe avuye mu gihugu cy'u Rwanda bivugwa neza ko ari umudamu wakoraga ngo ibijyanye n'ubucuruzi bwambukiranye imipaka uyu akaba yashimuswe na FDLR ngo zimushinja n'ubundi ngo kuba akorana n'umutwa wa M23 ngo agatanga amakuru ndetse ngo akoherezwa nk'intasi kuri ubu butaka mu buryo ngo bujyanye n'ubucuruzi ngo ubundi agatanga amakuru ni mu minsi yashize twe twababwiye n'ubundi wari amaze gufatwa ashinjwa ngo n'ubundi ngo ubutasi dore ko yakoraga ubucuruzi ngo igoma kugeza kuri aka kanya akaba we yaramaze gushimutwa bikaba bitazwi neza ngo aherereye hehe benshi ngo bagatekereza ko ngo ari mu bantu bashobora kuba barishwe muri iyi minsi ngo akomeje gushugunwa mu matuwarete
bimeze neza muri iki gihugu mu bikorwa biteye ubwoba cyane ngo bakorerwa byicarubozo karundura babazwa ibikorwa batazi bagashinjwa gukora n'umutwe ya M23 ngabatabivuga rwose bagahura n'ibyago bikomeye dore ko iyicarubozo ngo rimaze gushirwa ku yindi ntera hano ku butaka bw'u Rwanda demokarasi ya Kongo ariko ngo FDL rizo zakamijeje ku rwego rwa nyuma ni mugengo bamaze iminsi barahawe misiyo zihambaye cyane ngo zo gukomeza guhiga abantu bavuga ururimi rw'ikinyarwanda ngo batanga amakuru ku gisirikare cya M23 ngo gihagahora kigenzuza neza amakuru gifite igoma ku rwego rwa nyuma ngibyo bikaba bikomeje kubangamira uyu mujyi ku rwego rukomeye ngo niyo mpamvu ngo bakomeje kubarwanya ngo neza neza ngo kugira ngo bakurwemo burundu M23 ngo ntigire ubugenzuzi ubwo ari bwo bwose kuri uyu mujyi kugeza ubu ngo ukomeje no kugiranirwa ndetse no kunigwa n'aba basirikare ngo bakomeje guhindura amatwara y'ubutaka bw'u Rwanda demokarasi ya Kongo si ibyo gusa ariko nanone ku rundi ruhande neza neza Kanyabayonga muri bya bikorwa bya gisirikare bikomeje kumvikana abasirikare bari kurebana y'ingwe bya nyabyo birumvikana neza ni muri bya bikorwa twamaze kumva neza ko ngo M23 yigaruye aka gace ariko mu buryo butunguranye cyane tukajya kumva ngo ntago ikiri muri centre ya Kanyabayonga nubwo ngo yahamaze umunsi umwe guhera ku tariki ya mbere kwezi kwa gatandatu hakumvikana abasirikare ba MONUSCO ngo bari bahawe aka gace ngo bitewe nuko ngo M23 ngo yangaga ko abaturage bashobora kuraswa kubera intambara imaze gukaza mu murego ndetse no gufata indi ntera ngo kugira ngo abaturage ndetse n'abanyeshuri ngo babanze bakore ibizamini babanza kujya hirya gatoya ngaho bitarubero ari nabwo byongeye kudogera ubwo FARDC yongeraga kuhagaragara ifata ama video yerekana neza ko ngo M23 bayishwiragije ndetse ngo bakayuriza neza imisozi bakayigeza ngo muri territoire ya Rubero ngiyo kure ngo bayikubisenga harebe inzigo ariko ibi byose ngo bigakorwa na MONUSCO yari yahawe ako gace kugira ngo ikomeze ikagenzure ngizi ko ngo igiye guharanira amahoro bitunguranye cyane ngo bakabona abasirikare ngo bawazarindo bamaze kugera muri uwo mujyi ibyo bintu bikabatungura cyane mu buryo bukomeye ari nako kwihanangiriza MONUSCO kiri gukora ubugambanyi ndetse ngo ishaka no gutuma M23 ngitagira ubugenzuzi mu gace kariko kose kugeza uko butaka bw'iki gihugu ibyo byose ngo bikongera gutera impungenge zikomeye intare za Sarambwe zikomeje kumva neza ku bikorwa bya gisirikare MONUSCO kirimo ngo biri mu bugambanyi n'ubucuyi buhambaye cyane ngari nayo mpamvu ngo kugeza ngo nabo biyemeje kuyirwana barongera baravuga bati twebwe duhaye gasopo MONUSCO ahubwo ngo ubukano kanya burashaka gutangiza iby'intambara ngo urugamba rukivamo neza neza urwo gukora ibizamini ku banyeshuri ngo nukoherezayo neza neza ngo ibyo bita ngo imbunda za nyazo ubu tuvuga na harumvikana inkuru ikomeye cyane yuko ni inkunga z'abatangaga ku nkambi z'impunzi zamaze guhagarikwa bitewe no kwikangwa ibitero bikomeye cyane M23 ishobora kuhagaba ndetse n'abasirikare ba leta byose ngo bikagira ingaruka zikomeye ngo kuri izi mpunzi ndetse ngo n'abantu bazikorera cyane cyane ingabo zigezaho imfashanyo byose bikomeje kumvikana nkaho ngo ari urugamba rugiye kuzahinduka umuriro wa nyawo uzumvikana kuri ubu butaka mu buryo bukomeye cyane si ibyo gusa ariko nanone ku rundi ruhande Abarundi bari ku butaka rwa demokarasi ya Kongo ahabera operasiyo zitandukanye z'igisirikare cy'intare za Sarambwe bamaze guhamuka mu buryo bukomeye kubera operasiyo zidasanzwe zongiye kubakorerwaho M23 Minova yongiye ku kazi ibitero karundura karaha butaka nyuma yuko ngo ibonye neza ko strategique y'ibitero byahariya ngo bishobora kuyifasha neza mu gukora operasiyo zayo za gisirikare nta nkomyi kandi zikomeye cyane kagira ibirindiro bikuru ndashaka kwirukana abawazarindo ndetse n'abarundi mu buryo buhotiweho katuze tugwa amakuru y'ingenzi kandi yoriye bikomeje kwabera si ibyo gusa ariko none ku rundi ruhande murwa mukuru wa Kivu y'Amajyaruguru Igoma aho benshi bakunze kwita Ville de Morte akomeje kumvikana ibindi bikorwa by'ubushimusi karundura bukomeje gukorerwa abanyarwanda ngo FDL rizakamejeje mu buryo bukomeye undi munyarwanda yongiye gushimutwa azizwe ngo kuba ngo ari intasi kugeza ubu ngo yaturutse ku butaka bw'u Rwanda ngo ikomeje gutatira M23 n'ubugira kabiri ndetse n'insubira cyazi ikomeje kumvikana muri uyu murwa mukuru kugeza ubu amaze guhinduka isibaniro mu buryo bukomeye katuze tubabwira ibya makuru akomeje kumvikana kugeza ubateye ubwoba ngo dore ko hari n'abantu bakomeje kwicwa ngo bakajugunywa muri wese mu buryo buhutiweho ngo kandi ngo budasobanutse neza ayose n'amakuru atandukanye yamaze kutugeraho neza turi buze kugarukaho neza gatanu kuri gatanu si ibyo gusa ariko nanone ku rundi ruhande gushinga radio ku gisirikare cya M23 aho bitabunagana bifite ishingiro rikomeye cyane ryo gutuma neza neza ngo bagaragaza imigambi n'imushobozi bafite kugeza kuri aka kanya ubukangurambaga n'ibindi byinshi byongeye gukanga bikomeye ubutegetsi bwa Kinshasa nyuma y'uko bwatangiye kumva amakuru noneho abarenze
y'ibikorwa bya E23 mu byo bakomeje gukeka by'igihugu kugeza ngo kigenga E23 ikomeje kwagura bya nyabyo bikomeje ngo kugenda bibakanuka kandi no munota ku wundi katugusesengurira ibya makuru 5/5 mu nkuru zikometwa twamaze kugutegurira sibyo gusa ariko nanone ku rundi ruhande drone yarasiwe mu kibaya kugeza ubucyanyira gongo y'igisirikare cya FARDC ni ya mbere muri za CH6 twababwiza amaze gukandagizwa ku kigo cy'imirwano kugeza ubu ku butaka rwa demokarasi ya Kongo giyariri muri surveillance ikomeye cyane muri bya bitoroka rundura E23 iri kugerageza gupfubya kugeza ubu bya FARDC ngo kugeza ubihuri n'abafatanyabikorwa babo barimo Sadeke igisirikare cy'u Burundi ndetse ngo n'abacancuro baturutse mu gihugu cya Rumania ngo bateganya ngo kuzarimbura Burundi abasirikare ba E23 bakikije umujyi wa Kanyabayonga urimo akagambane gakomeye k'ingabo za MONUSCO zamaze kwinjizamo wazarindo mu buryo bukomeye E23 ngo ikabikomeje kubareba yingwe byose bikubiye mu makuru atandukanye ku mutekano politiki na diplomasi tugiye kwibandaho neza 5/5 kuri iki kibuga cy'imirwano cyutse yacu akadasohoka uherereye hose turongeye turagutumiye nanone kandi ngwino twongere duhurire hano dukomeze turebere hamwe byose bikomeje kuvugwa maze wiko gukanda subscribe buri kuri tomo tugukore no kunzugera tujye tubana 5/5 muri izi nkuru zikomeye tugwayika usibye kuba E23 kugeza uko kiwa kimirwano yaramaze kurya karungo mu buryo bukomeye ngo ndetse n'abakomando bayo bakaba biyemeje gukora operasiyo za gisirikare ngo nta nkomye zirimo ngo bibanda ku bice biri strategique kugeza ngo byakomeje no kubatesha umutwe muri izo operasiyo zose za gisirikare ngo zo kwinjira neza mu rwa mukuru wa Kivu y'Amajyaruguru Goma ngo bakirinda ngo naho ibitero bituruka byose ngo by'abasirikare ba FARDC bafatanya n'abarundi ngo yewe ngabarundi bo muri iyi minsi mu mazi minsi mubumva cyane ko bamaze no kwinjizwa ku kiwa kimirwano ku bwinshi aho deployment za gwena neva kugeza ubu zimaze kubarirwa mu masirikare ngo barenga 1,300 muri iki cyumweru kimwe gusa ngo byibura guhera ku tariki ya 30 z'ukwezi kwa gatanu ku tariki ya gatanu z'ukwezi kwa gatandatu ngo hamaze kugera ngo abasirikare benshi cyane ngo kugeza bamaze kunyegezwa mu bice bitandukanye ngo ariko igitangaje cyane ngo n'uburyo bamaze guturubura ku buryo benshi ngo bamaze gusazwa bikomeye ngo niza mbushi za E23 zaciye ibintu mu rwego rwa nyuma zo gukomeza kubamisha ibisasu by'umusubirizo amakompura ngo y'urudaca wagashiduka baguyemo nga benshi muri bo bagahita bahapfira ko kanya abasigaye ngo bakumirwa mu buryo bukomeye ngari nabyo biri gutuma kugeza ubu nga benshi muri bo bakomeza kurwariha ngo mu buryo budasobanutse neza abandi ngo bagatangira guta urugamba bagahungira mu mashamba ngo bagahinduranaka n'abaturage basanzwe ngo ibyo kongera gufata imbunda no kwigira abasirikare ngo bakabivamo bagatangira gukora imirimo kugeza ubu itagira iho bahuriza n'igisirikare ngo bitewe n'ubwoba bukomeye bahora batinyamo intare za sarambwe ngo kugeza ubu ngo hari bamwe muri bo bari gusubizwa mu Burundi mu buryo butunga ngoranye cyane ngo bitewe n'ibibazo ngo kugeza ubu ngo bakomeje kubona ku butaka bw'iki gihugu impfu zitandukanye zabo kubatega mbushi ngo byabaviriyemo guturubuka ku buryo benshi ngo muri bo basigaye basubizwa mu Burundi barabaye nk'abasazi ngo bari kwikanga ko ngo ibasasu bibaguyeho ngo muri iyi ntambara ngo yababereye igihono mu buryo bukomeye E23 nta by'imikino ngo birimo yongeye kugaba ibitero simusiga kandi karaha butaka mu gace kugeza ubu ka Minova ivuye Rumbishi ibi bitero karundura karaha butaka bigamije gutuma ngo abasirikare b'u Burundi bari bamaze n'ubundi ngo kuzuzwa muri iki gigo cya gisirikare ngo bavanwamo na nabi cyane ngo bakakwa n'ibikoresho nk'umwe mu mugambi munini cyane E23 ifite ngo kwigarurira aha hantu byanyabyo ngo ikagenzura kuko ngo ari ahantu heza kugeza ubwo kwikontrolera urugamba ngo kandi ngo na FARDC yari ibizi kugeza ubwo yazanye abasirikare babo bahoraga bagaba ibitero bitandukanye cyane kuri wa muhanda sa Kiminova ariko bamaze iminsi baratangiriwe bikomeye n'ibitero ndetse ngo n'abasirikare b'intare za sarambwe baraho bitarumbishi muri bya binombe bya zahabu kugeza ubu bari kugenzura akantu ko kandi n'umunota ku wundi E23 imaze iminsi nanone ngo igura abasirikare mu buryo butumvikana neza ku gisirikare ngo cy'Abarundi ngo kugeza ubu ngo abarenga byibura 200 ngo bakaba bamaze kugurwa bahawe amaka yabo k'amafaranga bakiyemeza kujya ku ruhande rwa E23 kuko babizi neza ko ngo gupfa ngo nta bintu by'imikino birimo hano n'urugamba kugeza ubu ngo rw'isuku rw'umuriro bya nyabyo ngo ibya propaganda no guhora noneho ngo habeshwa ngo iby'imirwano ngo ihorebera aho hantu ngo ariko ngo noneho ngo itagwamo abantu byo byamaze kuvaho haba ku ruhande rwa E23 naho batangaza neza ko iyo babaciye irihumye ngo rwose babamisha mu rusasi ivumbi rigatumuka ibyo gufana ngo ndetse ngo no gutekereza ko ngo aba bantu batarwana ngo nabyo sibyo kuko imirwano ngo yaha hantu nayo imaze gufata indi ntera ku rwego rwa nyuma ahantu mu gace kitwa Rumbishi ndetse na Minova ni muri Kivu y'Amajyepfo neza intambara ikomereje karundura kandi karaha butaka ikomeje kumvikanisha E23 ndetse n'igisirikare kugeza ubu cya koalisiyo ya FARDC cyose kiri kurwanira muri ibyo bice kugeza ubu kigamije
ngo kwirukana M23 muri utwo duce, dore ko ngo twamaze guhinduka strategique y'urugamba ngo M23 ngo yagire intego maze ubundi gashobora ibyo bikorwa byo bya gisirikare bikomeje kumvikana muri Kivu y'Amajyaruguru ku butaka bwa Kongo. Sibyo gusa ariko nanone ku rundi ruhande igoma muri Ville de Mohote, ibintu byongeye guhindura isura mu buryo bukomeye, gushimuta abantu, kubica mu buryo butunguranye cyane, ndetse no kuburirwa irengero byongeye gukaza umurego nyuma y'iminsi yatumvikana ngo bwicanye karaha butaka. Noneho ngo buri kuri uru rwego ngahubwo hakamaze iminsi umvikane bijyanye n'ubujura bwakorwaga na Wazalendo. Wazalendo ngise nk'iyacurereye na muri za FDL kugeza ubu twababwiye zamenwe muri uyu murwa mukuru wa Kivu y'Amajyaruguru, zikomeje ngo gukora ibishoboka byose ngo zigahiga abantu bavuga ururimi rw'Ikinyarwanda, yewe ngo nabambuka ubu bava mu Rwanda abasubireyo ngo basigare imbarwa, dore ko imipaka ngo itafunzwe, ngo ariko bari kugenda bashimutwa ruhongohongo. Dore n'undi muntu wo bita Sifa Kabera yashimuswe avuye mu gihugu cy'u Rwanda, bivugwa neza ko ari umudamu wakoraga ngo ibijyanye n'ubucuruzi bwambukiranye imipaka. Uyu akaba yashimuswe na FDL ngo zimushinja n'ubundi ngo kuba akorana n'umutwa M23 ngo agatanga amakuru ndetse ngakoherezwa nk'intasi kuri ubu butaka mu buryo ngo bujyanye n'ubucuruzi ngo ubundi agatanga amakuru. Ni mu minsi yashize twe twababwiye n'ubundi wari amaze gufatwa ashinjwa ngo n'ubundi ngo ubutasi, dore ko yakoraga ubucuruzi ngo igoma kugeza kuri aka kanya, akaba we yaramaze gushimutwa bikaba bitazwi neza ngaherereye hehe. Benshi ngo bagatekereza ko ngo ari mu bantu bashobora kuba barishwe muri iyi minsi ngo akomeje gushugunwa mu matuwarete neza neza muri iki gihugu mu bikorwa biteye ubwoba cyane, ngo bakorerwa byica rubozoka rundura babazwa ibikorwa batazi, bagashinjwa gukora n'umutwa ya M23 ngo batabivuga rwose, bagahura n'ibyago bikomeye, dore ko iyica rubozo ngo rimaze gushirwa ku yindi ntera hano ku butaka bwa demokrasi ya Kongo, ariko ngo FDL rizo zakamijeje ku rwego rwa nyuma. Ni mu gihe ngo bamaze iminsi barahawe misiyo zihambaye cyane ngo zo gukomeza guhiga abantu bavuga ururimi rw'Ikinyarwanda ngo batanga amakuru ku gisirikare cya